Mwihutishe, mwihutishe, genda nawe, uri mu biki? Jesus. We mabuja. Mama. Game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Barabikiri mu kanwa. Twagiye, twagiye, twagiye. Wenda baba bavuyemo tukarya. Yego. Uragarutse. Kabiri, gatatu. Uko byatangiye. Eyo, ubu rero turagarutse muri wa mukino wacu wo kurya nk'uko twabibamenyereje buri munsi. Ni hano bibera, ni kuri iyi channel y'ibiryo, ni channel y'Abanyarwanda, channel ya Bon Appetit. Ndi kumwe n'abakinnyi bagiye batandukanye, kugira ngo murabazi bose. Buri wese arakomeye. Muri uyu mukino buri wese arakomeye, nta muntu woroshye urimo. Nta mukobwa urimo, nta mumama, nta musore, bose barashyushye. Noneho. So rero uhagaze kuri gira imbere ho, muraza gutsindwa mu mahoro n'ubundi, kugira ngo byose ni ubwumvikane. So dufite amagi hano agera kuri 30, tukagira amakaroni ntabwo nzi umubare ukuntu angana, tukagira na ntuze na ntabwo amakaroni ntabasha kuyabara, na salade na fanta. Turabizi ko n'ubu uri kurya uri buyabare, uraza kubitubwira birangiye. Nta kibazo. Ubwo ngira ngo uno mukino, kugira ngo mwese uko musanzwe mubizi, murabizi ko utsinze nyine abagutsinze, tuza nta kubivuganaho, tuza nyine ari umukino uri fair, uratsindwa nyine ugataha amaramasa. Sasa rero ubu ngubu tugiye gutangira, na director yaratubarire kugira ngo haze kugaragaramo ubunyangamugayo Amagiveni hariya. n'ubunararibonye mu gufomboza. Veni wahita urwara imisuzi wapfa. Ikindi Veni naya. amahirwe masa, sibyo? Buri wese amahirwe masa. Kanjye ni amakaroni niyo. Ariye byinshi reji. Mu gihe abandi bari mu kizamini cya leta, twebwe turi muri kizamini Ubu twagiye. cyo kurya. Utsinda barahembwa iki? Amagi. Rimwe, kabiri, gatatu. Okay. Yes. Mana ya. Oya, njyewe ibi bintu nzabivamo wangu. Ibi ntabwo ari ugukina wangu. Oya, buretse itonde. Barasigaye. Ari oh so Barasigaye. icyo kibazo ari Urajya amagi kurya. njye nari ngiye kubara amagi ari. Twari tuje Ariya kurara amagi 30 Navuze ko ndya veni none dore arayamaze. Reje vuga ifu. Reje vuga Kuraho ifu. umunwa. Reje Nakuraho umunwa turebe. Benshi vuga ifi ifi. Hakoze Ntabwo umutipe yabivuga. kuki ari. Reji. Kureba umunwa. Reji, kuraho urushi. Ariko reka dukine. Twongere natsinda agira isoni zo kujya hariya. Mubare, mubare, mubare. Bari vuba bitaragenda. Baravuba atari Atari yabimira. Ngaho twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Baremewe. Nyamara reka mbabwire tuzajya dukina hano. Mureke tuzategura ambulance. Tujye dukina. Ambulance irakenewe pe. Tujye dukina hano hari ambulance. Oya, ariko iriya irahagije. Iriya ni ambulance nayo ntacyo. Kuko aha hantu ntabwo bizava do. Reba nk'uyu mumama do do. Ase mubicisha hehe ubundi ngiye ko ntazi ahantu do do. Do, reba teta do do. Reba teta do do. Ndapfuye kabisa. Oya, baravuba vuba, baravuba vuba bakimya. Baravuba Barabagishyushye, baragishyushye. baravuba vuba bakimya. Rimwe, kabiri, gatatu. Ninde se? Nta muntu watsinze. Nta muntu muba muretse. Nta muntu watsinze. Oya. Oya. Narasoba ntimubaze. Ubwo wakongera Bigenze ibindi bite? wahita upfa wowe. Bigenze bite? Yabikoze? Dusubiremo, katusubiremo. Ubwo yaratwibye, ubwo yaratwibye. Twagiye. Umukino w'amagi ko ushobora kuwukomera. Kabiri, gatatu. Aha ni njye na Reji. Twabaye batatu, twabaye batatu, twabaye batatu. Banuye batatu. Muducungire, Mujya muducungire. muducungira mumbabarire. Rimwe, kabiri, gatatu. Mugende, mugende sha. Oya, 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 oya. Twavuye hano. Byarangiye twabo. Ariko bae, ariko we, uzatsinda mu mafilime asanzwe utsinda n'ibi ngibi mani. Ubare bikirimo. Bikiri mu kanwa. Rimwe, kabiri, gatatu. Ngenda sawa. We twaje sha, murekere. Mbega ibisambo, mbega ibisambo, mbega. Baye muke mutangiye kuzanamo ubusambo, reba Samu ni ukuri kw'Imana. Se ko nta muntu uri kumira urusenda? Reka twumvikane, sibyo? Ko nawe uri kurya urusenda? Urusenda ruhari mu rurye n'amazi. Nawe ujya ku mazi cyangwa ku rusenda? Yiravuba ikiri mu kanwa. Aya magi araryoshye. Rimwe, kabiri, gatatu. Batatu, oya. Byapfuye. Rimwe, kabiri, gatatu. N'ubundi byapfuye. Batatu. Rimwe, kabiri, gatatu. Batatu, batatu. Oya, oya. We murekere, twabageze, murekere. Yes. Ese uyu mukino ko urangiye nsinzwe none kuri iyi nshuro niyo abanziye. Sa none mwari ibitego. Kiri mu kanwa. Ukuri kw'Imana murakabije. Barabikiri mu kanwa. Ntarabitamira mumare vuba. Ngendiye kamwe noneho, kamwe konyine. Kabiri. Buretse, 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 buretse. Ubwo n'ubuvuye mu mukino nyine. Uriya wagiyeyo, uriya yigiyeyo. N'ubuvuye mu mukino. Uriya yavuyemo, twagiye. Uwo nguwo umuntu abaye umwe, mwabibonye. Ubu ni umuntu umwe. Rimwe, kabiri, gatatu. Mugende mirye. Cya gisambo kigeze ubwo nyarusa. Werekera twagarutse. Byiza. We basi mushyiremo akantu ko Ureba muri kamera. Mushyiremo akantu ko kwiba. Umva, mureke twumvikane. Umva twumvikane, sibyo? Mushyiremo akantu ko kwiba, sibyo? Muzakugira. Uri umuntu mukuru turagukunda, uri umuntu mukuru turagukunda. Bitazakuniga. Ni ukuri kw'Imana. Reka nkubwire. Kurya muyarira abana, mana. Mureke tuzaza n'umuganga hano. Kuko ibintu bizasaba umuganga. N'abavuyemo, n'abavuyemo. Avuyemo nawe. Iyi, n'abavuyemo abanza mbiri. Banza ugende ugikomeza. Genda, genda. Va aho ngaho muri frame. Va muri frame hano twagiye navemo. Rimwe, kabiri, gatatu. Ni njyewe. Munyarusi ararya cyane, Munyarusi ararya cyane. Yarekera, kera hasi. Hari abantu tuzakura muri uyu mukino burundu. Abaye. Abantu barya cyane. Oya, ahubwo mwebwe murimo kudutsindisha. Oya sebe, nta muntu n'umwe turi Murabura kuza gutsindisha. gufata umuntu mukagenda mbaguru bisanzwe. Oya, uyu we nta bwoba nteye. Uyu niba ari uko arwara imitima n'imyijima, niyo mpamvu muba murimo. Ntabwo Palomino arwara imitima n'imyijima bamwe. Ready? Rimwe, kabiri, gatatu. Rekera wa gisambo. Uru rurya gutya koko, tuvugisha ukuri. Shano bya biryo birashize no kuri kw'Imana. Nagaruke nawe cyoza. Si wasigaye. Ndenamira dukeya. Cyuzuye. Ya ndabwiriwe noneho kuri iyi nshuro. Rimwe, kabiri, gatatu. Turi batatu. Twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Oya, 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 oya. Byani byo. Barabikiri mu kanwa. Baravuga. Twagiye. Wenda baba bavuyemo tukarya. Muri ready? Yego. Uragarutse. Rimwe, kabiri, gatatu. Mugende. Mwihuta, ntabwo ari umukobwa, uriya ni umuhungu. Wowe ni umuhungu, mumugereho. Uyu warya nk'urupfu neza. Yesu we. Shano kuri kw'Imana, uyu mukobwa azabona umugabo we. Uyu muntu azabona. Uyu muntu azabona. Sha, uyu mutipe najya mu marushanwa yo kurya noneho. Umugabo uzabona azaba agowe. Tuzajya Oya, mu Rwanda twari tumenyereye abantu bajya mu marushanwa y'ibiryo ari abagabo. Abana bakobwa. Twungutse umukobwa uzajya ajya mu marushanwa y'ibiryo ari umukobwa. Waba ugiye ku ruhande ukabanza ukaruhuka. Mwe mukomerezeho. Uriya mukobwa azajya ajya mu Ubwo ni umwe. Rimwe, kabiri, Yewe. Satani yimukiye mu bagore, mwihute nyabuneka. Satani ntabwo akiri umugabo. Rekera, rekera. Mana yanjye. Noneho njye byankoze urusenda. Byani. Ni ibintu mwaneje ndabizi. Uyu mukino rero mugerageze abantu mutsinda murye gakeya, nanjye ndi Umuntu kurya abirya gake. ariko arabyishyurira kwiruka. Muri ready? Elisa afite ikibazo ko atari kurya byinshi yabibuze. Ntabwo ndi gutsinda mwana. Gutsinda. Rimwe, kabiri, gatatu. Rimwe, kabiri, gatatu. Bajya hasi ujya. Rimwe, kabiri, gatatu. Babiri, babiri. Ariko we biriya bisambo. Murekere, murekere twabagezeho. Fata uwo nguwo. Murekere twabagezeho. Uyu nguyu. Reka wenda reka wirire. Hato. Umukino ariko watangiye kuzanamo kubogama. Nta mukinnyi utahagira ko. Match irizenguruka inshuro zingahe ntaragaragaramo. Ese urashaka ibindi? Kabiri, gatatu. He, babiri. Oya. Njyewe na Samu. Wowe na Samu muze. Ubwo yireba. Have sha, have mwana wa. Uretse. Have, have, have. Shyira hasi. Mwana we. Ega ibisambo. Nigeze ku bintu byo kunywa n'ibyo byanjye. Hari abantu baba bibitseho ku impano yo kurya. Buri gasiga igice cy'igi koko. Rimwe, kabiri, gatatu. Rimwe, kabiri, gatatu. Mugende mwihutishe, mwihutishe, genda nabyo uri mu biki? Yanyabigiye yo mu nda n'ukuri kwe. Oya. Oya byarangiye yasubize aho ngaho. Uyu mutipe ntabwo arya wenyine. Nasohoke, nasohoke, afite inzige mu nda. Uyu mutipe njye namuvumbuye ntabwo ajya arya wenyine. Afite Afite ibintu mu gifu. Yabirira rata mwana. Aha barataragaruka rejisi. Ikibazo Yego, twagiye. Rimwe, kabiri. Uboye n'uretaze. Mwaze n'abansazi. Nawe arimo ari inyuma. Arashyira hese ko akibifite. yagombye kuvamo ariko ntabwo yayamanika neza. Anashaka bari aho ku ruhande. Rimwe, kabiri, gatatu. Are. Rimwe, kabiri, gatatu. Muri babiri. Yesu Regis. Reji. Fungura amaso. Wenda. Mweguretse. Taraka hariya Regis. Regis niwe. Ntabwo turiye byinshi. Regis niwe mu. Turi kuruhuka no kuringaniza. Ubundi bagezeyo. Reji bagezeyo. Kugera. Ugarukiye mu nzira. Reka. Ipantaro zatangiye gutakara. Ugarukiye mu nzira. Twagiye. Hari abari kuvuga shaho. Hari ingeragere ziri hano. Rimwe, kabiri, gatatu. Mugende. Mwiruke. Sha Sam afite inzara pe. Reka murekere. Shyiraho pause. Watsinze rimwe? Penaliti ko twavuze ko tuzazikuramo. Ariko muri no kubimena hasi. Mugiye twagiye. Ni ukurya. Mujye murya mwirekure. Twagiye kino. Ready? Rimwe, kabiri, gatatu. Paradise. Uriya ntabwo bajyane. Bwaburekeye. Uyu nta kibazo cye. Ikigaragara cyo nuko umuntu ugiye ku ruhande arapfuye. Arapfuye kurikira behind scene. Arapfuye. Uyu we nashaka. Umwuka ushizemo. Amagi yaza kugenda. Wanyweye amazi. Mumuhe amazi amagi yamunini. Baguha amazi pe. Uraza wirukanka cyane ngo tumwitabe. Shaka gutsindira penaliti na mwigira inyuma, mwigira inyuma. Mwigira inyuma, muri kuringanira n'ameza murakinira hehe? Sha. Reka mbabwire. Wowe urishinga ibiryo urahita upfa. Ko nanjye mume poromosiyo y'amazi. Kwirukanka hari ikibazo. Urahita uva mu Ndavamo pe ndavamo. Mwigira inyuma gatoya. Reba none icyo yazanye wa. Oya Ubwo dusigayemo turi bane. Imwe mugiye. Hano muhaga ndabizi ko mudahaga mpari. Mureke mbe mvuye muhaga. Nta match itahageze nayo mba napfuye. Ready? Amazi mubanze muyapfundikire. Oya nta kibazo. Rimwe, kabiri, gatatu. Nariye ngewe. Uriya we reka nanjye. We ntiwagira ukaza rwose vuba. We ntabwo wagira ukaza kera ba. Uyu nguyu ariko ubundi wavuyemo. Aravamo kubera iki? None se Irire. Nagumemo. Yes. Oya naje da. Nikirwara umutima n'umwijima birakireba. Nigihamemo. Bazayo. Ikipe iragarutse. Ikipe ya kabiri yaje. Twe twungutse umuki. Rimwe, kabiri, gatatu. Are, njye n'uyu. Ari muhungu nabanza arye kabisa. Yatsinzwe cyane. Umuhungu yanyagisereye ngo nindye amagi menshi. Nyarunda. Sa rekera we. Ese niba utaririye zisubize, subiza hariya. Ibiri ku munwa byose, ibiri mu ntoki biba biri bitaragerayo. Wabisubijeyo? Oya, ibiri mu ntoki biba bitaragerayo, ariko watera nk'ingumi tukareba ko Sawa, vuga ifu. igahita ariko hariya. Vuga ifu. Ifu. Yego. Ifu. Ready? 1, 2, 3. Imana we, iby'abapfu biri kuribwa n'abapfumu muri iyi minsi kabisa. Oya, nta mapenaliti. Noneho yayamanitse. Tugeze ku munota wa kangahe dususurutsa Abanyarwanda? 15. Ndabona gukina ubu twabireka, noneho tukarya bisanzwe. Tugiye gukora inama ntoya kugira ngo turebe uruhande rwagiye rubogamirwaho. Yego. Hashingiye ku cyo amategeko avuga Asaba abariye cyane. n'amagi asigaye. Ikigaragara cyo ni uko ari abantu twarenganye, abantu nkaba mbarimo. Urusenda we. Mu bariye amagi menshi nkaba ndimo. Mubariye amagi Menshi ntayariye pe. Ubu se uri mubariye amagi menshi? N'abafana babibonye, yaranize. Ubwo rero ikigaragara cyo ni uko hari abantu batariye kabisa. Ntawe. Nanjye ntabwo nariye. Nanjye sinigeze. Samu na Regisi ngo ntibariye. Yewe nariye. Ntabwo wariye. Ayiwe. Samu yariye nk'intuzi. Twibutsa n'abantu gukanda kuri subscribe kugira ngo game ikomeze. Uretse avuge. Aho twari tugeze, ngira ngo mbibutse ko uko ukanda subscribe niko urushaho kugenda urushaho kuba mu mukino, kwitabira, ubona ibiryo byiza bigenda bihinduka, bigenda birushaho kuba byiza. Ubutaha ni ihene, ubutaha ni inkoko, ubutaha ni agasamaki, ubutaha ni croissant. Ay, ntibavuga croissant. Ni krokodile. Crocodile. Ese Reje, kugira ngo umuntu mushyashya yinjiremo hano bisaba iki? Amarembo arafunguye. Arafunguye. Amarembo arafunguye. Uratwandikira, kurya cyane. ukaba uzi ko wiyaminiye mu gutsinda. Kurya, akaba azi kurya cyane. Ubundi ugasharinga iyi video. Ubwo abantu tutarya nyine. Ugasharinga iyi video. Iyo umaze gusharinga ku bantu byibuze nk'100, tuba twabibonye kuri mu bantu bacu, ubundi ukitabira tukakubona. Mbibutsa yuko umukino ukurikira utsinda araba ari amafaranga. Uyu nguyu ari umukino w'inshuti kugira ngo tumenye abantu abakonte abari babita aba contestant. Bamwe bita aba Miss Rwanda, bajya bita gute? Aba Miss Rwanda nyine babita aba Miss Rwanda. Oya, hari abitabiriye. Diaspora uri hano rero. Ayo mafaranga ndayatsindira pe. Miss of Rwanda. Muhereza yambare. So rero icyagaragaye cyo ni uko bamwe mu bantu bariye gakeya, uyu musore arimo. Tugiye kumuhereza iminota 2 turi kugana kugira ngo bakwemeshe. N'uyu nguyu uri. Nariye. Oya, yariye. Koresha iminota Burya 2. rwose twakoreye 2. imibare. So rero mbabwira ko iyi ni yacu n'Abanyarwanda, ni yacu noho umuntu yitwara neza agahakura amafaranga, yitwara neza akahakura apeti. Hari abantu bananiwe kurya, hari abagore bananiwe n'abagabo, hari abagabo batazi kwitekera neza ibyo byose na biriya. Abananiranywe n'abagabo basa gute? Guhumeka mo gato. Muze Oya. kwinjirira ingo. Ntabwo ari ukwita, turi gukora narizi. Hari abagore ngo batazi guteka ibiryo biryoshye, hari n'abagabo batazi kurya. Umugabo usanga umugore yatetse nturye, aribo basa musanga bariye hano mu rugo batari Ni burye. ukuvuga ngo hari aho baba bariye mbese. Yesu, niko gahunda zimeze. Ubu rero tubabwira ngo mukore subscribe kugira ngo ibyiza mujye mukomeza kubibona. Ibyo kurya ni buri munsi, video nziza ni buri munsi, utuntu tugiye dutandukanye, ubuhanga, ubunararibonye, ndetse tukanareba umuntu wabangamiwe tukamuganiriza, tukareba ko ibintu byajya ku ruhande nyine, ibintu byose bikagenda neza. Hari undi muntu ufite ikintu ashaka kuvuga? Cyane. Twagiye. Ni ya channel Dr Sam TV, iriya channel nshyashya, ndababwiza ukuri izajya icaho ibiganiro byiza uko mutubona twese. Umva, ku nama y'ubuzima no kuri Dr Sam TV turiyo kuri izo channel zose. Ibiganiro muzajya mutugira inama, mutwereke ibyo dukina, mutwandikire muri comment, mudukorere share, subscribe, kugira ngo Umunyarwanda wese ahari ku isi yose adushyigikire, kuko ni mwebwe tuba dukorera ibintu kugira ngo bibashimishe. Murakoze cyane. Twanahaze. Foromina, bimeze bite rero? Gira ikintu uvuga. Njyewe mbega amagi. Mufate bamuhe agafanta, mufate fanta mwese. Usibye ko nta kintu bampaye. Oya, reka njye nywa amazi. Mufate fanta. Reka nanjye mfate fanta. Reka nywa amazi. Nta wundi muntu ushaka fanta? Akira nawe fanta. Amazi birashira. Amazi. Amazi birashira. Bibutsa ko dufite na za coca n'izindi ziri bugaragare mu wundi mukino. Ntabwo byagaragarira icyarimwe, bizagaragara mu w'ejo. Ego. Amazi ni ingirakamaro. Ariko umukino w'ejo muzana abakinnyi bakina badatsindwa. Abantu bashaka kugira. Nanjye. Abantu babyifuza bose bumva ko bazaba baza muri uyu mukino. Bazi kurya. Ukaba uzi kurya, uri Andika tayari. muri share Bahe na nimero, bahe comment. nimero. Urebe nimero ziri munsi y'iyo videwo. Share na comment. Uzatwandikire utubwire niba ukeneye kuza muri uyu mukino, ariko ukaba ushoboye kurya. Ariko hari Sibyo umuntu ra? ngiye nzazana. Ushoboye Nanjye ndi kurya. Umunyeshuri, nanjye numva ndi kwigira kurya, ntabwo nsanzwe mbimenyereye. Ngo ntabyo Ndi amenyereye. mushyashya. Unyumvire. Ah, ubwo basamu Ako bari ni umuzi, we ni kumenyereza. umuzi, we ni umuzi. Basamu bari kunredinga. Ari kukumenya. Ni ukunreninga, basamu bari kunreninga, abafuromina kugenda banyakira. Bijyanye no kurya, usibye ko nigirira peta, ariko kurya byarananiye, ntabwo nyibona, ntabwo nyine njya ngo bigende. Akazu gato ni N'amagi, amagi ari 30, ndi kubona ane n'igice. Nariye 20, urabizi. Sha, cyakoze akamabwira Ntayariye aya magi sana, yagiye yariye. tugisha ukuri. Oya, reka nkubwire. Ese wabonye ibintu wakora guswara? Ahubwo njyewe, oya, ikintu Oya, njyewe nabonye nta magi nariye njyewe. Reje, hari akantu nabonye njyewe mu itimu yacu, nabonye twungutse umukobwa uzajya ujya mu marushanwa yo kurya mu Rwanda. Nta mukobwa wari ujya mu Nta muntu ufite marushanwa nimero yo za kurya. Temarigwe ngo aziduhe, nimero za Temarigwe. Temarigwe ni papa w'uyu mukobwa, byanga bikunda. Temarigwe ntabwo ari papa wawe? Ese muri abasilamu? Ni musaza wanjye. Asa Regis, ko mbona Musa we? Oya. Ko mbona Regis Musa muhurira kuki? Ntabwo dusa. Murasamana. Ntabwo dusa, njye nsa n'abantu barya kuri. Umugabo uzagushaka azaba aricyo kintu aheraho. Bose bafite nyabingi mu Agomba kubanza akarunda imifuka y'umuceri mu nzu. Azabanza mufingire depo. Ariko ndi kurya kugira ngo binkure. Ahubwo se bijyashye? Ariko kambaye neza sha. Bijyashye. Ariko yambaye neza, wabonye ukuntu yambaye neza? Mbibutsa ko ibiryo Eh. Ibiryo tuba turya ari ibiryo biba byateguriwe amarushanwa kugira ngo bize gukoreshwa. Ah, tunababwira ko buriya umuntu wese wumva yiyaminiye ko ashobora gutsinda Samu, kuko Samu ni umwe mu bagabo dufite bakomeye cyane mu kurya. Yego. Ese wakwifuza? Tubwire ati: "Njye Samu namutsinda." Atwandikire. Ubyandike muri comment uvuga ati: "Njye Samu namutsinda." Namutsinda. Nushaka gukemura, nimero zawe za WhatsApp. Noneho muzaduhuze. Ubundi tuzabahuza. Yego. Ubwo nyuma y'iyi mikino tugiye gushyiraho prize y'ayo mafaranga, tuvuge ngo umuntu uzajya utsinda cyangwa Ni uzajya ugaragara ko amafaranga. arusha abandi ni amafaranga. Kabisa. Ubwo tuhitemo uwabikoze, abatabikoze basubire kwiga, ari bo ngewe, twe abanyeshuri, bazigishwa nawe. N'ababyeyi bafatanyije kuturera, ababyeyi bari kuturera, ababyeyi dufatanyije kurera. Ah, turabashimira Samu ku nama mutugira, shimira Flomina ku rugero rwiza duhereza, shimira n'umubyeyi. Turi kugenda twiga, muri kurenga duhinguka, muri kurenga duhinguka. Ikirenge mu cyanyu. Ewana kabisa. Cyokoza siporo yo turi kuyikora, abantu babyibushye nkanjye, ewa, niba wumva ushaka gukora siporo, Niba nta wumva ushaka handi no kohereza umugore byabera. wawe kugira ngo ajye akora siporo, Yego. Muzane hano mu nama Karibu. y'ubuzima. Yige no guteka. Ubona umugabo wawe usigaye afite ikida kidasobanutse, Muzane hano. urabona ko Sam amaze Yige no kujya ku gutekera. murongo. Cyokoza njyewe yari yatangiye kubyimba byo. Ese warishonje? Uzi kubyimba inda ureshya nanjye? Rero yarabyimbaga nkajya avuga: "Se ibi bintu nibyo abandoze, ni urushwima." Aryo shwima bararuroga? Bararuroga urushwima. Nari nzi ko ari hari abana bose bakunda Oya. kurwara. Si wowe ujya uvuga ngo urashaka kubyibuha, kubera ko umuntu ukubyibushya iminota 5. Ubyibushye gute? Aha kurwarisha urushwi. Ubyibuhe nyine, umuntu ajya kureba abona ngo Oya, ariko rata ubushwi buhinda gusa. Nose Regis, murareba? Njye nari nzi ko oya nani. Arishonjeje. Oya, ntabwo ari kuri njye, nta budomero mba narakoze. Ariko mubaze mutubwire, ahubwo kurya byo ntabwo babiroga? Kubera iki se ubwo ushatse kuvuga ko baturoze? Kuba barandoze ku Oya, mbese uretse ko turya cyane. Harya bari igisekuru. Ushatse kuvuga ko baturoze se ubu twari turi kurya? Wowe wariye buhoro, ni njye waroze kurya. Oya, twese twariye kuko twari Mureke dukorere ya mafaranga rero, dushyireho. Ni ukuvuga ngo aho game yari tugeze ku minota kangahe? Shanjye numvaga mwarekera aho ngaho. 20. Njye ndumva natsinzwe. Bitaza kugwa mu Uko byagenda kose, ndumva dukeneye agapoze gato kugira ngo tugendane, ndetse tunaganire ku mafaranga tugiye gushyiraho, kuko tutaraganira ku mafaranga byose byaba byapfuye. Icya mbere cy'amafaranga atarimo. Wowe jyana unzanire ririya darapo riri haruguru, nzanira ako kantu kari mu modoka. Idarapo ry'abareyo? Zanira iryo darapo wangu. Ugiye kuzana dutombore? Urumva turi bubigenze gute? Akase yambaye imyenda ya gisirikare, tukaba turi gusoma cyangwa se Ahubwo akamubwira. njyewe nari nzi ko atari bwiruke n'intambwe 3. Twe iyo umuntu agiye turamuvuga. Njyewe nzi ko atari- Uriya mugore ararya. Oya, Ararya koko, ararya. Oya, ariko njyewe baba bafite ahubwo Imana njyewe nabonaga bakoze. agenda yirukanka nkagira ngo ntari bugitsinde n'imikino 2, kandi reba ibintu Ariko yakoze. buriya nanjye iyo ngiye simumvuga, iyo umuntu agiye muramuvuga. Oya, rwose. Turamuvuga. Wambare ukagenda gato ukareba ko nakubona. Wabaye ugiye gato ukareba. Niyo nagenda nabizi mwamvuga neza. Reka, reka, reka. Ni ukuri wese mwavuga nabi. Ariko uzi ukuntu Regis yari ari kuyora ibiryo? Ariko ubundi Regis buriya Regis Oya, ntabwo wowe twakuvuze. Regis buriya aransetsa njyewe. Afite nyabingi mu nda. Regis ameze nk'agasumbashyamba. Reba ukuntu angana n'ukuntu Rero ari. navuze ngo Ariko Regis, gusa Regis ikintu umwemera akina yigira gutya ngo. Niyo ari gukina filime njye buriya aba yigize ngo Oya, banza usobanure ariya magi yayashyize. Yahunitse mu mutima. Oya, Regis ariko se mbabazi, Regis mwamubona Ubushwi. Regis mwamubona nta kindi kintu kimurimo. Ariko yabyibushye kubera kurya. Mbyibuye mu mikino se? Ubu nibwo mubonye ko nabyibushye, ariko icyo koze kamabwiye murasereza. Ese aka kantu, iyi shenete bayita ngo iki? Iyi shenete yo mu gatuza. Ni akarangurura amajwi, ni akarangurura Regis amajwi. umenya asigaye ari maneko ndakajya. Ntabyo. Kuko ari akabamaneko mani. Ese amaneko uri bari? gufata amajwi we ntabwo. Kuvuga arimo kudufata amajwi. Oya, ntabwo ari ugufata amajwi. Regis kubera izina afite ukuntu riremereye, ntabwo yagenda adafite akantu bamukurikiza. Ese ubu ndi umwana? Aka ni akantu bagushyizeho. Kubera ikinda yawe n'ukuboko kwawe. Oya, iyi pantaro se ntuyibona? Ari icyo mfite kinini Neza ki? ubu yagura ipantaro y'imifuka 10 yaba abikamo Siko ibiki? inda yawe ajyana akabindi barashe kumureka. Yaragira imisatsi ubundi ushaka kumenya Regis wamurebera ku misatsi, agira imisatsi iri différence. Reka tubwire rero. Uyu munota rero babwire ko tugiye gucumbikira hano kugira ngo twige ku gihembo, turebe n'ukuntu izi penaliti zaterwa. Twabanje umwe, iyo tubanze umukobwa ntabwo yari kugerwaho, ariko Hari twabanje umusore kugira ngo turinganize. Uyu munota kugira ngo tubabwire ko gahunda ikomeje, amagi ari 30, muri kubona uko bigenze. Amakaroni yo ntabwo nababarira aho agiye hose imazi. Uyu munota rero, izi saha turakomeje, tugiye kurukaho gato tugiye ku gihembo. Ejo tuzagaruka dukina n'ibindi, muzaza mukabona n'ukuntu bimeze, tukanakira n'abakinnyi bashyashya muzaba muhari, tugakirana umukino uzaba uri gukurikira. Rero tubashimiye by'umwihariko ko uburyo mubana natwe buri munsi, mukore subscribe, mukore share, mwandike muri comment bitewe n'uko mubona Samu. Ubwo abandi ninze kubivuga bitewe n'uko abandi baritonda, Samu n'uyu mukobwa bo twamaze kubaburira uburyo ni umwihariko. So rero urumva ko mukande subscribe, musharinge ahantu hose, ni ya channel yanyu, ya channel y'Abanyarwanda. Babwira izina rya channel kugira ngo Inama y'Ubuzima TV. Inama y'Ubuzima. Zimwe mu nama zirimo ni izihe? Nizo inama tugira abantu abatwumva, ni ukugira ngo abantu bubake ingo zabo, birinde za divorce, kandi abagore bazi bamenye guteka neza, bagaburira abatware babo, umuryango wabo urye amagi meza, amakaroni meza, ibintu bisukuye. N'abagore basuzugura abagabo Abagabo babo. basuzugura abagabo babo. Abagore. Abagore. Wari wibagiwe salade na Ariko natwe mujye mutugira inama ko muyigira abubatse gusa, twe ntidushaka gushaka abagore ko turi abasore. We byarakunaniye, agenda. Ahubwo byarananiye, mwaramumaye yarananiye. Byarakunaniye. Njye ndacyari umwana. Regis Njye muzamugire ndacyari inama. umwana. Tuzagushingira uyu mwe musangira. Umuntu urya Mujye mwegerana. bamushyiraho. Mujya mukinana munegeranye niyo. Urumva rero ko uyu mushinga ntabwo ugorora ikijumba. Uyu mushinga wacu ntabwo ndi ikijumba neza. Uyu mushinga wacu, kugira ngo mbibasobanure neza, urumva ko nyuma yo kumenya by'umwihariko badusobanuriye, mwumvise ko uyu nguyu ari umushinga utabogamiye kuri leta, cyangwa bita NGO, niko bawita, umushinga wo kurya utabogamiye w'abikorera, ni ukurya twirira. So rero iyi NGO ishobora no kugira n'abaterankunga. Ushaka kudutera inkunga ni kuri iriya nimero, sibyo? Yego. Urumva ko uyu ni umushinga, ubwo tugiye kugira mpuzamahanga, tuwukina tuvangavanga abantu ba Sama ba diaspora, Yego. yene twakira n'inama. Abadiaspora bose ngomba kubana. Yego. Urumva ko uyu ni umushinga utatanga umusoro, kubera ko ni umushinga ufitiye inyungu rubanda, rubanda nyamwinshi, ukaba ari umushinga ufitiye inyungu ingo Ingo. zirimo zirasenyuka zishingiye ku mirire mibi. Ari imishinga ishobora kuzajya igera no ku bandi mu minsi iri imbere, tuganiriza ndetse tunasura n'abatishoboye, tugasangira. Bitangira uku, tukagenda tubizamura bitewe n'ukuntu namwe muri kugenda mutuma turushaho kugendana umunsi ku wundi. Tugira ngo rero tubashime by'umwihariko. Amazina yanjye ni Captain Regis, nari ndi kumwe na Ndacyayisaba Vestina. Na Foromina. Na Teta. Na Dr Sam. Ngunda. Okay, ciao ciao, murakoze. Murakoze, murakoze, murakoze.